Ni iki gituma umunyeshuri yiga nk'umusazi ariko agatsindwa nk'uwavumwe? Burigihe gutsinda biguca mu myanya y'intoki ukagira ngo gutsindwa barabikuroze. Wiga buri gihe, wabaye gakayi ariko umusaruro wawe ni muke cyane mu manota. Niba uri umunyeshuri, muri iyi videwo nje kukwigisha tekinike yitwa Pomodoro Technique. Iyi Pomodoro Technique ni imwe tekinike ifasha abanyeshuri bitegura ibizamini bya leta mu gutsinda neza, ariko abantu benshi ntabwo bayizi. Rero nje kuguhishurira iyi tekinike yitwa Pomodoro Technique ndetse n'ibintu bimwe bidasanzwe abanyeshuri benshi batitaho kandi bakabyirengagiza. Ariko ibi ngibi bikaba byo bituma bibatesha amanota yabo mu kizamini cya leta ukagira ngo nta na rimwe bigeze biga. Niba ushaka gutsinda neza, komeza ubane nanjye muri iyi video kugeza ku musozo, kuko mu minota ya nyuma igize iyi video turakwereka igice cy'ibanga cyafasha abanyeshuri nawe cyagufasha mu gutsinda neza ikizamini cya leta cy'uyu mwaka. Niba uri mushya kuri iyi channel, kanda subscribe, kuko nudakanda subscribe ntuzongera kubona video nk'izi ngizi zigusindagiza mu kizamini cya leta. Njyewe mugiye kubana muri iyi video nitwa Callixte Mutabazi. Nje kukwigisha tekinike yitwa Pomodoro Technique. Mbere ko dutangira tekinike yitwa Pomodoro Technique ifasha umunyeshuri ikamusindagiza mu kizamini cya leta akabasha gutsinda amasomo yiwe neza ku kigero cyiza gishimishije. Ndagira ngo ubaze niba ufata igihe ukiga buri munsi. Niba wiga buri munsi se urasobanukirwa n'ibyo wiga, cyangwa wiga kuko abandi bari kwiga? Abantu benshi biga mu buhumyi, ndetse bashyira umwete wabo bagashyira n'umutwe mu bitabo, ariko nta gahunda ifatika bafite mu bushobozi bukeya bafite bwo gufata ibintu bikeya mu mutwe wabo. Iyi tekinike yitwa Pomodoro Technique ni tekinike yavumbuwe n'Abashinwa, aho umuntu abasha kwiga ibintu byinshi mu gihe gito. Hanyuma kuko ikizamini cya leta kibura igihe gito cyane kugira ngo gitangire, nkwigisha iyi tekinike yitwa Pomodoro Technique, nawe niba uri umunyeshuri kunyumva yagufasha. Hanyuma rero iyi ni video ikwereka uburyo ki iyi Pomodoro Technique ndetse n'andi mabanga ane yagufasha gutsinda ikizamini cyawe cya leta neza. Ariko mbere yuko dutangira, banza umenye uburyo NESA izabaza uyu mwaka ibizamini byayo. NESA izabaza icyitwa multiple choice 99%. Buri masomo yaba imibare, yaba fizike, yaba biology ndetse n'andi masomo agiye atandukanye, NESA izabaza mu buryo bwa multiple choice cyangwa gucuzinga. Hanyuma gucuzinga ntabwo hazazamo bya bibazo mwirirwamo musoma muri past paper, ahubwo ni ibibazo bisaba yuko wasomye cyangwa ugasoma neza ibintu ukabyumva ku murongo nk'uko biri. Iyi Pomodoro Technique ni tekinike ikora mu buryo nk'uko umuntu yakubaza ikibazo ugasubiza nk'uri mu rubanza cyangwa nk'urimo uraburanishwa. Hano ni uburyo, ni tekinike igufasha ukuntu wasubiza ndetse ugasubiza nk'uri muri iregura mu kibazo runaka. Hari abantu usanga basubiza mu bunebwe bwinshi cyane, bakubaza ikibazo ugahita usubiza agapuwe kamwe gusa. Menya yuko iyi Pomodoro Technique nta kintu yagufasha, kuko iyi Pomodoro Technique igusaba gusubiza nk'umuntu uri muri sobanura mu rubanza. Nuko nguko iyi Pomodoro Technique igufasha. Cyangwa ugomba gufata amasaha byibuze 5 ukamenya icyo wiga, ndetse muri ayo masaha 5 ukabanza ugasuzuma neza ikintu wungutse muri iryo somo. Kwiga amasaha 5 utamenya ikintu urimo urunguka, menya yuko uri muri ibeshya cyane. Ikindi ugomba kwirinda, irinde gukopera note gusa, ahubwo ubanza ushyiremo ubusesenguzi n'ubwenge bwawe. Ibi nubikora neza ukabasha gusesengura note utagendeye kuri note z'abanyeshuri banditse, menya yuko umukono w'abandi wakuvuna kandi wakuyobya mu gihe urimo uritegura ikizamini cya leta muri iyi minsi mike dusigaje cyane. Hanyuma rero zirikana yuko reviziyo atari ukwitoza gusubiramo reviziyo ku bintu utumva, ahubwo ni ukwitoza kubisobanura neza ibyo bintu utumva. Rero wikwihatiriza no kwizirika kuri reviziyo utari kumva. Niba bitari gukunda, iga neza ibyo uri kumva, kuko kuri multiple choice uzasubiza neza ibintu wumvishe, ntabwo uzasubiza ibintu waborotse. Multiple choice isaba gusubiza neza ibintu wumvishe muri iki kizamini cyane, ntabwo ari ugusubiza ibintu wowe waborotse, kuko kuboroka nta kintu bizagufasha muri iki kizamini cya multiple choice. Ibyo ni ingenzi cyane ku muntu ushaka amanota
Ikindi kandi iyo uri kwiga ibintu byinshi ku munota wa nyuma ukagumya wiga ibintu ubona ari bishya, menya yuko bizatuma ubwonko bwawe buhagarara. Ubwonko ntabwo bushaka kwiga muri iki gihe yuko wiga ibintu bishya, uhora wiga ibintu bishya, menya yuko urimo urananiza ubwonko bwawe buzibana ugira ngo nta n'ikintu wigeze kumenya. Iyo ugira umunabi ukaba ugira stress, ukaba ugira igitutu ndetse ukita kuri komenti z'abandi, ubwonko bwawe buzaziba buhagarare. Kuko umunyeshuri ushaka kwitegura ikizamini cya leta agomba kwirinda ikintu cyitwa umunabi, akirinda stress, akavuyo mu mutwe akagahagarika. Kubera yuko muri iyi minsi ya nyuma y'ikizamini cya leta umunyeshuri wese aba afite ubwigenge bwo gukora ikintu cyose yumva ashaka igihe agishakiye, haba kunywa inzoga, haba kujya mu bigendera mu bigare, haba kwishinga ba bandi b'abahanga basomye ibintu byabo bakaba babifite ku murongo. Ibyo ngibyo ugomba kubyirinda, ukirinda zino stress zo mu kizamini cya leta, kuko ni bimwe mu bintu bituma umuntu atakaza amanota yiwe. Ukirinda igitutu na komenti z'abandi. Hari abantu usanga bashyiraho igitutu, aka ngaka niwe wagasomye, aka ngaka gakunda kuza. Oya, wigendera muri ibyo ngibyo, soma kuva ku kadomo ka mbere kugeza ku kadomo ka nyuma, kuko ni multiple choice, bizagusaba gusubiza neza ibintu wasomye kandi wumvishe. Hanyuma niwita kuri komenti z'abandi n'igitutu cy'abandi, cyangwa gushaka kugendera mu kigare no kugendera ku by'abandi bari kwiga ngo mugendane. Urugero, umunyeshuri we yasomye imyaka 3 mu isomo runaka arabirangiza, hanyuma wowe umaze gusoma umwaka umwe uri ku gitutu. Niba uri ku gitutu cy'uko ushaka gusoma nk'ibyo yasomye, menya yuko uri muri ubwonko bwawe uzatsindwa bikurenge. Hanyuma rero wowe niba ukomeje gukurikirana muri iyi video ukabona ukuryo ki umunyeshuri agomba kwitegura, irinde iki kintu cyo kugendera ku gitutu, kuko nesa izabaza icyo bita multiple choice 99%, kubera yuko umunyeshuri wasomye neza ibintu akabigendamo gakeya apana ku gitutu niwe uzabasha gutsinda neza amasomo yiwe. Hanyuma numenye ibi ngibi, umubiri ukeneye kuruhuka, icyo cyo ugomba kukimenya. Amasaha 24 agize umunsi ugafatamo amasaha 7 cyangwa 9 ukaruhuka. Ikindi kandi ukiga mu mahoro kandi ukabikora byibuza inshuro 3 ku munsi. Ugomba kwiga inshuro 3 ku munsi, ukirinda icyo bita ubwoba, ukabihagarika, ukiga inshuro 3 ku munsi, kandi nyuma y'amasaha 3 ukagomba gufata akaruhuko kugira ngo ubanze usesengure neza ibyo wize. Ikindi kandi gusinzira biruta amasaha 3 yo kwiga udatuje. Gusinzira, umuntu wasinziriye aruta wa wundi wafashe amasaha 3 yo gusoma yiga adatuje, afite ubwoba, afite stress ndetse n'ibindi bintu bitamuha ituze muri we. Uwo ikintu ugomba kugira, iga kwiha ituze ndetse wumve wowe uwo uri we, hanyuma ibintu bigenze gake gake, usome bike ushoboye ubyumve, hanyuma uruhuke. Kubera yuko izi multiple choices zikeneye umuntu uri fresh, wari freshinze ubwonko bwiwe neza ku kigero cya 99%. Rero irinde kuvunika kugira ngo utazatsindwa nk'uwavumwe, ahubwo uzatsinde nk'umuntu koko wasomye. Ese uriteguye mu gutsinda ikizamini cya leta cyangwa urimo uravunikira ubusa? Wowe banza ugenzure neza bino bintu turimo turababwira muri tekinike yitwa Pomodoro technique, kuko iyi ni tekinike izagufasha kwiga neza ndetse ugatsinda. Hano ni kuri channel izajya ikugezaho ibintu byinshi by'ubwenge. Ikindi kandi menya yuko mu minsi ya nyuma aricyo kintu cya nyuma gituma abanyeshuri batsinda cyangwa bagatsindwa. Irinde stress zo kuvuga ngo runaka z'ubwenge tuzicarana azankopeza. Numva yuko uzagendera ku byo nuze yakoze, menya yuko uri mu murongo w'abamaze gutsindwa aka kanya niba ugifite ibitekerezo nk'ibyo. Wowe banza umenye ubushobozi bwawe bukeya ufite, ubanza ubwubakireho kugira ngo wubake ejo hazaza h'ikizamini cyawe cy'uyu mwaka ubashe gutsinda neza. Wishaka kugendera ku bandi no ku gitutu cy'abandi cyangwa no ku bantu bakorana ngo kubera yuko ari multiple choice ngo uzashaka ukuntu runaka agukopeza. Ikindi kandi irinde gusoma icyitwa past papers. Past papers z'ibizami byagiye bitambuka ngo ku bibazo bakunda kubaza. Oya,
ahubwo soma ijambo ku ijambo, umutwe ku mutwe, hanyuma usome bya bindi wumva, ntushake gusoma ibintu bishya kubera yuko igihe cyakurenganye ngo ushake gusoma ibintu bishya gusa mu mutwe wawe. Menya yuko icyo gihe urimo uriha uburozi, kandi ubwo burozi kugira ngo buzakuvemo bizakugora cyane, ahubwo waba urimo uratsindwa. Tegura ikizamini cyawe muri iyi minsi isigaye, wige bikeya ushoboye, byibuze usome amasaha agera kuri 5 ku munsi, hanyuma ufate akaruhuko usinzire neza. Wirinde ibyo kunywa nk'inzoga, wirinde icyitwa energy drink kuko ni bimwe mu bintu byagufasha. Wirinde kunywa amata menshi, kandi wirinde kunywa ibintu birimo isukari nyinshi. Ibi nubikora neza, ndakubwiza ukuri yuko ibi ngibi bizagufasha gutsinda ikizamini cyawe neza. Hanyuma fata umwanya wikuremo ubwoba bw'ikizamini, kuko ubwoba bw'ikizamini ni muri kimwe mu bintu bitsinda abanyeshuri. Iyo ufite ubwoba, ukafite ubwoba, hahita hiyongeraho stress, hanyuma izo stress zigatuma ubara imigongo y'amabati igihe ugeze ku kizamini cya leta. Hanyuma irinde zino stress no guhangayikira ikizamini. Menya yuko ikizamini ari ibintu bisanzwe, ahubwo menya yuko ikizamini ari nk'urubanza ugiye gusobanura by'ukuntu ibyo bintu wabyitwaramo. Ikindi kandi zirikana yuko igihe wasomye ibintu neza ukabigenderaho neza, menya yuko utazatsindwa. Hanyuma wowe iha intego muri buri somo ry'icyo ugomba gusoma, kandi utegure gahunda yawe y'umunsi w'ibintu ugomba kugenderaho, no gukunda gutekereza mu minota ya nyuma. Ikindi kandi irinde kugendera ku bandi ngo nuze ngo ari kwiga ngo kuri ibi ngibi ngo ukandaze ubwenge ngo nanjye reka mbare ibyo soma, umenya yuko uri kwistress. Ikindi kandi niba ugiye kuryama, fata akanya waba wakwivugana, watekereza, utekereze ku bintu umaze gusoma mu mwanya runaka, hanyuma ubone kuruhuka, ubone gusinzira. Fata akanya bya bindi umaze gusoma ubanze ubyisubirishemo wenyine mbere y'uko usinzira, wicaye ku gitanda wenyine utuje, hanyuma ukore icyo bita meditation, usubiremo bya bindi wamaze kwiga. Hanyuma numara kubisubiramo, wamaze kumva ahantu wageze, kandi wamaze kumva ahantu wumva utari kwibuka neza, usinzire kugira ngo ahandi wumva utari kwibuka nubyuka uzaze ariho ukomereza. Ikindi, tangira gutegura icyumweru cyawe, ufate buri munsi, buri joro, kugira ngo ubashe gusubiramo neza ibyo utumvishe, kugira ngo ubashe gutsinda neza. Ese waba uzi uburyo tekinike ya NESA yo kubaza aho ishingiye? Ndagira ngo wishurire ibanga rya nyuma muri cya gice twabwiye ku munyeshuri wakomeje gukurikirana iyi video. Hanyuma rero nimenya yuko NESA, niba uri ukwiga senior 6, shyira umwete cyane mu mwaka w'amashuri, mu mwaka wa 6 w'amashuri wize. Uba ariho ushyira intege cyane 70%, hanyuma 20% gasigaye ushyira umwete ku masomo yo mu wa 5. Numara gushyira umwete ku masomo yo mu wa 5, 10 risigaye uwo mwete ubishyire mu masomo yo mu wa 4. Menya yuko NESA noneho ukuntu iri kubaza, igiye kubaza byibuze ku kigero cya 70% ku bintu wize mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye, hanyuma hakurikiyeho mu mwaka wa 5 n'umwaka wo mu wa 4. Gusa mbere ntabwo ariko byari bimeze. Mbere ababazaga cyane umwaka wa 5 n'umwaka wa 4, ariko ubu ngubu siko biri. Menya yuko NESA izabaza 70% by'umwaka wa 6, hanyuma 20% ibaze mu wa 5, hanyuma 10% isigaye ibaze byibuze mu wa 4. Hanyuma wowe tegura neza ikizamini cya leta nta stress ndetse nta n'igitutu, ndakubwiza ukuri yuko uzatsinda. Iyi ni channel ikugezaho inama ku kizamini cya leta, ndetse n'uburyo wakora application n'ibizamini by'akazi mu bintu bigiye bitandukanye. Njye ni Callixte Mutabazi ukugezaho ibiganiro nk'ibi ngibi gusindagiza kwinjira mu kizamini cya leta neza, ukagitsinda ku manota meza cyane uko wakurikije zino nama tugenda tubagira ku kizamini. Hanyuma rero niba ugeze hano turakanda subscribe, menya yuko iki nicyo gihe cyo gukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubona notification zacu, ku buryo tuzadushyiraho video ugahita uyibona mu ba mbere, hanyuma ukabasha kwihugura mu kizamini cya leta. Hanyuma tuzagenda tubereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye byagufasha gutsinda amasomo yawe. Reka duhure mu kanya tubagezaho
ayandi mabanga yagufasha gutsinda ikizamini cya leta. Kandi uzirikane yuko video twakoze zose zatambutse zagufasha, hanyuma uze kujya muri description cyangwa uze gukanda kuri iyi channel urebe izi video zose zatambutse, ubashe kuzireba kugira ngo nuzibona nazo zagufasha mu gutsinda neza amasomo yawe, kuko muri buri video twashyizeho tubagezaho ibintu byinshi bishya byafasha umunyeshuri gutsinda neza amasomo yiwe neza. Iyi yari Pomodoro Technique, ni tekinike igufasha kwiga neza no gusuzuma neza amasomo yawe. Njye ndabashimiye cyane, reka tuze guhura mu kanya kandi usangize iyi video umunyeshuri nawe uri kurwana no gutekereza yuko atatsinda kandi akaba yumva yuko gutsinda bidashoboka mu nzozi ziwe. Hanyuma iyi ni channel tuzabagezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ubuhanga ni umurage wacu, ariko umurage wo kubaka ugomba kuba buri munsi. Hanyuma ntugacikwe, buri munsi ujye usura iyi channel kugira ngo ubone ibintu bishya ku munyeshuri. Ndagushimiye cyane, reka tuze guhura mu kanya.